ariko bunu yabonye agaciro da nanjye w'umusaza ubu sinamuvuga uyu mukecuru ni uwanjye ariko ubu sinamuvuga aho bamfungira sinazaboneka kada ntabwo nazaboneka ubugubu kera mwabigengaga waravugaga kera bavugaga ntago bavugaga kera hatari hazi ubwo burenganzira watashye washyize amagacupa kabyagendaga bite nashyize amagacupa yangiye imbere kada ntabwo yangiye imbere nasomyeho ariko buno nubwo nakanywa kugenda aena wamenyaho njyanye kada umunani nuko umuntu aba mutekesheje akamuha n'icyo akamuha icyo kurya akamutangira inka akamutangira n'isuka icyo gihe akamuha nahatura yamaze kumuhatura ubwo umunani aba wubonye mbese mba nkawe nka papa nkuko yazanye umugore mama nzana umugore noneho umunani aragenda afata isambu urutoki nka ruriya arankatira anyereka nawe mpinga ibijumba mbo afata ibishyimbo igiseke n'igitebo ubwo aragenda muri ya nzu yanjye nubatse n'umugore wanjye aragenda nkubitiraho amashyiga anshyiriraho inkono ati nguwo umunani nguhaye kubu ngubu rwose njyewe ndashaje ariko buno abatoya abadamu mwarabarenganuye ndabashuhuje mbahaye ikaze mwese abadukurikiye turi mu kiganiro amakuru yo muri karitsiye ni ikiganiro abanyamakuru tuva mu mujyi wa kigali tukajya hirya no hino mu cyaro kugira ngo tuganire n'abaturage turebe ubuzima babayeho turebe ibyifuzo byabo n'ibitekerezo byabo ku bijyanye n'iterambere no guhindura imibereho myiza nitwa Nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana Umubatiza dutangira kuganira rero agace duherereyemo ni agace twavuga ko twakoze urugendo rurerure ariko ni agace kari mu cyaro cyane tukaba turi hagati turere tubiri na karere ka Gakenke turi mu murenge wa Muzo ahaduhagaze inyuma yanjye murahabona ikiraro nacyo turaza kukiganiraho akaba hakurya y'iki kiraro ari mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyabinoni ikaze rero tugiye kuganira n'abaturage nasuye abasaza rero bamwe baraturuka mu murenge wa Muzo muri Gakenke abandi baraturuka mu murenge wa Nyabinoni muri hano muri Muhanga muzewe witwa nde nitwa Munyaneza Gido ariko iri zina ry'uyu mugabo ni ryagutangaje njyewe iri zina bitewe n'uko ari Imana iyo umubyeyi abyaye umwana akamwita izina burya ni Imana ibitumye amwita iryo zina basogokuru turebane umva yego ndakumva mvuka ndi umwana w'umugore wa kabiri abantu nibagiye kwakubwira data naraje nsanga naravutse nsanga yari afite undi mugore wa kabiri umukuru yari yarabyaye abana batandatu ubwo nanjye aho mama ziye twavuze turi batandatu ubwo ni cumi na babiri so abageza abana cumi na babiri bingwe ebyiri ubwo nuko nabisanze niko byari bimeze birumvikana turacyaganira kugira ngo abana bakiri bato bamenyereho n'ibindi byinshi tugiye kuganira n'abasaza batubwira ikintu cyabagaho kera cyitwa umunani umunani wari iki warusobanuye iki watangwa gute umunani ubundi umunani aba bana kamanze maze umwana wumva ikisubiza atubwira muze kandebe umwana mutoya umwana wiga mu ishuri witwa ndesha nitwa Ningenera Mans Christi mutuye he mudugudu wa Mwiyandu umurenge wa Muzo akarere ka Gakenke mu karere ka Gakenke wiga mu wa kangahe mu wa gatandatu njye kukubaza ikibazo ngatubwire turi kumwe n'aba basaza n'aba baturage twaje kuganira umunani ni iki umunani njye ukuntu mbibona numva ari umubare wumva ari umubare ngaho baratwumve kuwugeraho rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani nguwo umunani rero uko abana bawuzi ndashaka undi mwana umwe ngwino sha ngwino witwa nde wowe Nikiza Eri ufite imyaka ingahe irindwi uriga umunani ni iki n'umubare
kandi nkeneye undi umwe nkeneye undi umwe ehe namubonye igira hano imbere witwa ni Mizero Theodore wewe wiga mu wakanga senior 1 wiga muri secondaire mu wa mbere umunane ni iki umunane uko tubyumva cyangwa aba papa batubwira batubwira ko ari impano umubyeyi yaguha Aha. Turabivumbuye. Reka duhite tugaruka. Muze uyu mwana musobanurire. Eh, umunani cyo kora umuntu yabyaraga abana nkuko nguko. Ba umwana yamara gucuka, yamara gukura, yamara kugira urugo. Ubwo noneho umuntu akamuha umunani we. Akuye kunuza. Ubwo umunani busobanure neza kugira uyu mwana atahita kuvuga ngo ni umubare. Umunani. Ahita kuvuga ngo ni kwa gura. Nuko umuntu aba mutekesheje akamuha n'icyo akamujya kurya, akamutangira akamutangira inka akamutangira n'isuka icyo gihe akamuha nahatura yamaze kumuhatura ubwo umunani abawubonye arasohoka n'abandi bana nabo bakazabona uko nabo babatekeye katwumva umunani yego yego ariko umusaza twunganire abyuzuze neza muze umunani ubwo ni iki umunani wundi umuntu uko nabisanze mu muryango mu muryango naravutse ndakura maze gukura bigera ubwo nange mbese mba nkawe nka papa urakura nkuko yazanye umugore mama na uzana umugore nzana umugore none umunani aragenda afata isambu urutoke nka ruriya arankatira anyereka nawo mpinga ibijumba mbo afata ibishimbo igiseke iki n'igitebo ubwo aragenda muri yanzu yanjye nubatse n'umugore wanjye aragenda nkubitiraho amashyiga anshyiriraho inkono ati nguwo umunani nguhaye ubwo nuko nabisanze nanjye ubwo narashakashatse nongera ka kagabane yamara kuko kagabane siko aguhaye ntago ariko kazaga ku gice cy'ubutaka asanzwe atunze kugukatira akabwira ati dore uyu ni umunani wawe ubwo nanjye narongeye yego aha mwabyumvise rero umunani ni igice umugabane umwana yahabwaga ku mutungo wa se ubu ngo bashobora kumuha amafaranga ariko kera batangaga ubutaka n'icyo twitwa umunani ahubwo ndibaza umunani ese wahabwaga abantu bose kuko umugabo yabyaraga abahungu n'abakobwa muze uraho neza Ngwino wiyongere mu kiganiro cyacu. Ngwino ngwino naganiriye n'abasaza nagiye kubareba kugira ngo tuganire. Umunani twari tugezeho. Wahabwaga n'abakobwa mu rugo byagendaga bite? Oya. Ntabwo ari uko biba bimeze. Ubundi mu kigero menya ubwenge. Nuvuga ngo hasabaga umuhungu. Kajya gusaba umukobwa kwa runaka mu muryango mbega. Noneho ababyeyi ahubwo akaba ufite ababyeyi wabyira siko wajyana nyoko bakaja ubukwe bagasaba bagatura bakagira igihe bavuga ngo ni ukuja gukwa ubundi bakaja mu rukiko ubundi bakaja gusezerana kuri paruwasi ubwo bavuga ubu bese cyaba babyitaga gusohoza ariko ubu bavuga ko ari ukurongora kera ba gusohoza babyitaga gusohoza hanyuma umunani turimo tuvuga uyu nguyu yatubwiye ko papa we yabyaye abana 12 ngira ngo ni uyu musaza ni uyu nguyu 12 harimo abakobwa bangahe 12 abakobwa bari batandatu mama niwe yabyaye abahungu 4 ariko umwe w'abakobwa batandatu nta agaciro bari bafite ku mugabane ku munani ariko buno n'umukobwa wabonye agaciro asigaye agabana kimwe n'umuhungu akaba n'umugabane kimwe tubizaho mama uraho neza gira hino tuganira mama oya umufite ijambo gira hino mama nawe reka tumuhe ijambo sibyo hanyuma mama wowe mwavutse wanyu muri abana bangahe kwavutse turi abana umunani hanyuma umunani nawe wabonye umunani papa yarawumpaye na mama bansigiye akagabane kanjye twaragabanye na basaza banjye turaringanyiza urakoze cyane mama nawe ngwino tubwire twibwire nawe mama de nitwa Yohana umubatiza ndi umunyamakuru nitwa Kankundiye Vestine niwe mutuye Vestine nkayika bateza turimo turavuga ku kintu cy'umunani wumvise aba basaza babivuze nawe wabonye umunani ngewe umunani ntawe nabonye kubera yuko aho navutse nta mirima yari ihari noneho rero bitewe n'urubyaro wenda abagabo bagenda babyara hanze hirya no hino nabo babyaye babazana kwa mama ariko nta hantu yarafite ho kubaha nabo ni umunani gute nta munani nabo hanyuma uretse kuba utarawubonye kubera izo mpamvu
ntabwo wumvise ko uyu musaza tubwiye ati twavugaga turi abahungu 10 cyangwa se 8 cyangwa 6 ariko nta mukobwa wagombaga kuza muri iyo byo gusaba amasambu twebwe amasambu twari kuyasaba ku cyo gihe bahagana bakubwa kuko nta myaka 50 pitirenze ariko ngo niyo babahaga ngo hari uko bakitaga ko kantu atari ukuvuga ngo ni impano ni impano ubugabanye mbese nabyumvisha ahandi bari kubibabaha ni impano ubugabanye kwa papa na mama ubwo rero izo mpano ubugabanye kwa mama na papa kubera yuko ubu ufite umugabo ujijana w'umugabo wawe ariko ngo kwa bakoga bagahabwaga iyo ababyeyi batagihari ka papa na mama bari baritabye imana mukajya mu migabane akaba ari guhabwa oya ngewe kuvuka kwanje mama yaravugaga ati ngwino nguhe mwana wanjye n'urugera ko ngewe nta byanjye mfite ati ngwino nguhe mwana wanjye ukagenda bakaguha basaza bawe bagasinya kuko mama wawe na papa waguhaye isambu nuko ngewe narindiho niko byari bimeze urakoze cyane katugaruke kuri iki kintu n'ikinyerega turi kumva inkomoko yacyo muze wongeranyegera gatoya ngo umukobwa ngo nawe bamuhaga 8 cyangwa hari ukuntu ngo bakitaga ngo nako bitaga ngo nakuburushye yo uwo mukobwa yabaga yaravutse akaba yara ubundi nta mugabo afite akaba yaravuye mu munzu mbese ubwo bamuhaga bati noneho uwo mwana wacu yararushye bati reka tumuha kuburushye aje agacira n'inshuro bakamwubakira nk'akazu ariko ubundi ntiyari yemerewe 8 8 ntabwo yari awemerewe ariko ku buryo bamuhaga akantu akazu k'uburushi ariko ne bakagahahiramo nabo bakaja bamumenyera aho ngaho hanze muze iki kintu urakivuga aho ikurukije ku muco wari umeze kera iki kintu se abakobwa twari twari abahohotoye bari barabahohotoye mbese ba papa n'abasogokuru kuko bari baramushyize inyuma mbese nta gaciro yari afite ariko ubuno buno yabonye agaciro da nanjye w'umusaza ubu sinamuvuga uyu mukecuru ni uwanjye ariko ubu sinamuvuga aho bamfungira sinazaboneka kada ntabwo nazaboneka ubungubu kera mwabigengaga waravugaga kera hatari hazi ubwo burenganzira watashye washyizemo agacupa kabi yagendaga bite nashyizemo agacupa yangiye imbere kada ntabwo yangiye imbere nasomyeho ariko buno nubwo nakanywa kugenda aena wamenya aho njyanye kada sibyo byiza ubu nibyo byiza ubu umudamu yabonye iterambere kandi nanjye nabonye iterambere aha nari mu bujije urakoze cyane kuko umutungo twari twarawufatanyije ubu nkashaka kuwirira njyenyine ahubwo ba kera basogokuru n'aba papa bari ibisambo kuko aho navukiye baravuga ngo ngomongaro zaryihene ngo ngo azamera ubwanwa ariko ubu bwo barakata ko batabumera turasangira ko batabumeze bari bisambo rero barakoze cyane abo bagabo rero ni abagabo turi mu makuru muri karitsiye twari turimo tuganira ni abasaza bemeye ko tuganira nababwiye ko turi ku kiraro iki kiraro harya cyitwa ni cya Muvumba turi ku kiraro cya Muvumba gihuza akarere ka Gakenke n'akarere ka Muhanga ni hafi y'amasangano ya Mukungwa na Nyabarongo ni ku cyumweru mu gitondo twagiye kubasura yari ikiganiro amakuru yo muri karitsiye rero tukaba twari mu rugabano rw'akarere ka Gakenke ndetse n'akarere ka Muhanga hagati y'umurenge wa Muzo n'umurenge wa Nyabinoni njye nitwa Nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana Umubatiza muradukurikira kuri TV 10 mukadukurikira kandi no kuri Y3@africanapost.com naho ubutanda basezeye